Abanyeshuri bagihera. We ko bigiyeyo. Murancitse sha. Mari reba ibintu ubu nkoreye bro. Sinakubwiye ati wowe reka dusubire mu nzira twanyuzemo. Uba wigize umuntu mwaki. Niba ufashwe mani ni ibirenze. Ni ibirandi. Wewe gira mani wewe nakamwambitse mani. Uzukuntu nza hano bwa. Ari materega nane birenze mani, matera nane birenze byaraje tuganire mani. Amuganire iki se kuramura. Turaje mara ni ihenerega nawe ndamuzi. Ahebebe rero usatse kumebe wawe ubu. Mureke boroshye ibintu we myorenze tuganire mani. Nane birenze mani. Fatwa se ni matera twana kamumenera mani. Umurimo no kwitongara mushaka no kurwanira hano n'amafuti mwakoze. Ni nabirenze. Nabirenze. Ni ibintu to. Ikinyabupfura cyane cyagiye. Ikinyabupfura twagishije mu rugo. Aho ntabwo mutatumaze kugongana. Kanyurasaze we duhuye. Sani mateka kanye kwisunuka. Awe koko ubaye iki? Amanota yanyakondo witinda yamaraho. Ako nk'ubwo ndi kuganira namwe ubundi mpagaze namwe muhagaze. Mupfukame bazakuganiriza. Mupfukame bazakuganiriza nyiri form yanjye manene shemani ingoyi. Uri kumva? Yaranavyibagiwe. Batwohereza hano mu rugo rwa ukiyibagirwe. Jibibwira abapeti bo mu wakane wana. Murumva mwiyumva ku ruhe rwego buryo ariko wowe mwakumva mwahangana. Iki mwahangana n'ubuyobozi vipi? Wowe woroshye ibintu bagugene n'abantu neza. Mwese ntabwo muri mu mafuti. Ibintu murimo ni ibintu byiza by'abanyeshuri. Wowe twanagucanga amakano mfite igihumbi cyanjye ubitse mu kanwa. Ndumva ndendekende havuga umwe. Mfite mate ngiye mfite inyende yanjye. Inyende se ni iki kandi izo ndimi zanyu? Ngiye ngukupita inyende nikomereze n'igira. Ngiye nikarage. Ntabwo nkomeza kuvugana namwe muhaga. Cyangwa mu cyumweru nzagukubita akanyama. Nzagukubita akanyama. Se ni umustar gibe gente. Ni mate waragoswe mani. Utakumva amategeko cyangwa? Igengesta n'undi buranga itegeko remera kurusha we. Suri umwatsi wowe uricara mu biki. Ari mate urushye biza. Hano hakora itegeko wicara hasi. Ni mate raza kubyoroshya mani. Oya ni kabi. Ubu ngubu koko atwikaje hasi wowe. Mbabwiye kwicara cyangwa mbabwiye gusutama. Aho ubundi muri bazo. Ani materega nawe uroshya nk'umusozi. Umutwe wanyu harimo iki? Harimo ubwenge. Kumbara ntazi kuntu mumeze. Harimo ubwenge. Ndababwiye mwice cyangwa mupfukame. Ari mate hagati aho ngaho ibintu twakubwiye wabyumvisha turagucanga amakano ibintu byorose. Murumva ngiye kwikugana nawe. Genda. Mama afite mwakoze. Ndahavuga. Ase nkawe nkaburi ugiye he? We. Bye hano. Kuri gukerekera abandi bari mu ishuri bicara hano nyuma. Ni byiza hano nkwereke n'ubundi. Desita biteze. Meze neza. Biteze. Cyane sawa tu. Ni neza. Aho niho babi mufite muri iki kigo. Cyane bo Desita wikoze ibiki? Sigaye wikora ibiki? By'ibikize? Sigaye mbona nyine ugenda uri mu birere mu bicuyo. Yeah, of course. Reka njyewe ntabwo ndi hungry down chérie. Njyewe ntabwo turi mutwe mu kigo nakiteze. None Desita cyangwa ubujyanga batipe muri iki kigo ukubone neza. Wapi tutifuka two muri iki kigo umva turi gutya. Wapi ntabwo natwiteza. Kakubwira ubumeri wawe cyangwa peri wawe. Ubu minerval bishyura umva chérie, umva nkubwire sibyo? Ntabwo uzi ahantu ababyeyi banjye bakura minerval. Uba wihirinze bazi ko umwana yagiye ku ishuri none nawe ngo mbabarira sibyo uzajya bikureba amasomo ababyeyi bawe baragendesheje ibi ntabwo byo biba byakuzanye sibyo kandi umunsi mwiza. Yesu we mumbonere. Burandumiwe mbashije kumira. Natari akantu mubajije ngo ababyeyi be ntabwo byakurebaga pe. Oya ariko usubura ababyeyi uzi ukuntu buriya baba bihirinze. Sheri umubonye akuze ntabwo uzi aba yavukiye. Ndabizi iwabo ndabizi baba bihirinze. Umva. Jory. Amahoro. None se ugarutse wasinze again? Aho ushaka kunyura umusinzi cyane. Animati ibintu ntabwo ari byo. Ibi bintu ingegera isi. Nubwo anywa inzoga sinageza aho. Nyeruri nafashe ingegera ebyiri zigize ngo ni Superman undi ngo ni sorry. Okay. Ariko nubwo nsinda Umwana Birababaje kweli. Buri munsi. Okay. Basi mfasha, sibyo? Ndakwinginze. Teza diregiteri n'aba bana bose, sibyo? Wambabura ukajya kuba wiryamiye aho kugira ngo ukagaruka wavutse. Nta kintu mfana n'uburiri wangegera. Oya, mbabarira basi. Uretse ko nubwo nywa inzoga sinamera nkawe. Akose. Siko nari nzi ko n'abantu barebare basinda. Gusa biba bibamariye kimwe. None se igihuriro no mu mutwe bihurira. Amagani koko yakanisa. Ngo reka tugende. Ndekura ndijyana. Ngo ujye kuryama. Ndijyana we. Oh utazansuzugura. Ngo mbabarira basi. Marine. Baro ujye kuryama. Nta kibazo Marine ariko jya kuryama. Aho ubwire uriyanyegera. Ujye kuryama ni witeza aba bana rwose. Umukobwa n'amahoro. Bike. Ntabwo ingegera ziruka kukumenyera. Aya ntabwo wabiheruka. Akoze kumpa amakuru ku gihe. Sibyo? Uyu ukomeza uncungire iwa muhima. Ariko ufite nyoko. Ababyeyi bawe. Okay, ndabyibuka. Nzakuvuganira 100%. Sibyo? Komeza amasomo nanjye ngiye kuryama. Ariko Anje, ubonye uriya mukobwa mushyashya wazanye muri iki kigo? Ehe, namubonye di, ariko nabonye ari agasireyi. Reka, ni agasireyi. Ese kuvuga utavuga Diane? Ego ko Diane. Uhese? Ego ko mana kaka ndi kagufiye. Ni nakanyacyaro, wabonye ukuntu kaje kambaye? Ntabwo nkazi. Mva nakanyacyaro kamwe kabi. Gafite ibibazo wagira ngo karara muri stress. Iki? Reka ntabwo mbyumva, ntabwo muzi. Diane, mari ni kabi byatari, uretse ndazoka kwereka. Ntabwo muzi ukuntu ameze. Maye ndaza kumukwereka, ni kumva. Tunafite ukuntu aseka. Ngira ngo akangishira hanyinya we wagira mwese bwoba. Acamo imodoka. Afite akanyinya keza. Byatari. Ako nyine ntabwo nabyatari. Siko mwicanga mutari kwiga. Ushinzwe kutumenyera amasaha atatu turi mu ishuri se. Siko nubwo kunsubizanya umujinya mwinshi. Oya, byo ntabwo bikureba kwa twicaye aha. Aha, kanigendere mutanano. Ehe, ese nuriya? Ni kariya. Siko najyaga mubona. Yego ko nuriya rero. Kuko ariko ngiye mbonye nta nicyo atwaye. Ngewe atazanarinshishamo bitewe na kariya kantu reka sinshobora. Yewe shamukirate cyane. Reka. Tema hakureba uriya muntu. Uriya wafata ngewe ukangereranya nawe. Katunabiva biriya bintu tukihorera tunanigendere. Yeke. Iyi telefone ni yanjye ariko teacher nta kintu nshaka kumva cyawe mu ishuri vuba. Iyi telefone uzayibona ari uko umwaka urangiye. Yemba nakubwira ngo ujye mu ishuri kumana yanjye ababana we. None se ufite time tukaganira? Nta kibazo wambwira. Yeah, my name is Honore. Wowe bakwita nde? Njye nitwa Diane. Okay. Maze iminsi igera muri 3 nifuza kukuvugisha. Numvaga nagusaba friend wanyemerera se tukaba inshuti. Nta kibazo kuba inshuti nawe ariko. Okay, merci. None se twaba inshuti ubu best friend, boyfriend? Best nta kibazo. Ubu nagenda se? Nta kibazo wagenda. Ariko nsigaye nohereza umwarimu ngo atsimbure mu gihe hari mu Oya, ibyo ngibyo nge ntimukabimbwire. Mu gihe mba nohereje umuntu ngo ansimbure, ibyo ntimukabimbwire. Ubundi baca umugani mu Cyongereza ngo welcome teacher. Kandi mwebwe teacher niwe tuba dushaka. Mbese akazibiki. Ahubwo mwebwe nabonye mudashobotse. Okay, naribi nimba kuko muri abana bazima reka njye mbyirebere. Harya ngo murankundara? Nose kuki mudashobora kubaha undi murezi? Ejo bundi mva hano ibyo mwankoreye ntago nabibonye. Kandi sha mwebwe hano ni senior kangahe se? Ntago mwitegure examini za leta. Akaza ahubwo mwe mumaze kuntera ubwoba umunsi mwazanye ya nyuguti ya yu. Umva muzambona. Umva njye mukandengeze ngo mumbwire ibintu byanyu, gutya mumbeshye. Dore umva mujye mureka izo story zanyu, mugenje kwigisha mujye mureka izo story zanyu. Nose njye ntago ndi urubyiruko. Ntabwo ndashaka. Teacher nanjye ndashaka ndacyari single rega. Ndacyari single. Rega teacher unaseka neza. Zikureba nk'akanyanya. Ariko teacher ntabwo babeshya. Ugenda neza. Teacher ugenda neza Imana we. Teacher ndakubeshya. Sigaye nkurota nkanarira. Ako ino class nubwo ngiye nza nkaseka hari abandi barezi baba bababaye kandi munteraga. Nicyo kintu tugukundira natwe reka. Mukuze ukanadusekera. Tugira n'inama kugira ngo twige. Izi story zanjye ngiye nza mbatera. Ngiye kuzihagarika. Teacher n'ukuntu tugukunda. Aha, ngaho ni mutuze story zanyu yo mugiye kuzimbwira bwakira bugacya. Mutuze twiyigire. Shifiri. Teacher baje kwibwira ya class. Okay. Hahaguruka umwe muze muhanagure. Muze njye ntibizabishingira. Reka wabigenzi bashifitene. Umva, Brosky, gakayi wowe. Jya gusiba ku kibaho teacher, ntabwo uba wumvishe ibyo teacher ari kuvuga. Jya wibwiriza teacher ntajya avuga ngo muharagure ikibaho. Gakayi mvuga kandi vuba. Gakayi genda ujya guhanagura. Gakayi ajya agenda. We Gakayi. Dore kandi nyine mba mbabwira byo gusigana. Ariko se teacher nawe nasibe. Gakayi nasibe. Gakayi siba. Pardon maîtresse, je vous demande la permission d'aller aux toilettes. Siko mbona wigunze wabaye iki? Sha naje ku ishuri narakira neza ndumva nameze neza. Ese undi ubwo kuki waje utarakira neza? Sha nayibyo ndi kuguma mu rugo marwariye. Ntabwo banyitaho neza. Hitamo kwizera ku ishuri n'ubundi. Ntabwo bakwitaho neza? Kuki batakwitaho bana n'abandi? Sha ubuzima bwanjye ni burebure pe. Ni burebure? Nyine kambwira amateka yanjye n'inshuti yanjye y'ubuzima bwanjye. Mami, biri utese? Miriwe neza amakuru? Neza. Biri utese? Miriwe neza. Umunsi wagenze neza? Wagenze neza ariko turamubona nari ndimo. Iyi mibare ku kazi ariko ndabona byancanze. Mbese mami ko nashaka ko tuganira ikibazo. Baretse kwakira umwanya. Reka ndangize ibintu by'akazi. Mbabara ndumva nshaka ko tuganira. Sibyo? Nshaka ko tuganira iki se mukobwa? Nshaka kukubwira. Sibyo? Ngambwira nta kibazo. Ngacara hano, cara hano. Mbwira. Murakoze. Mbese mami, ko umbwira ngo uzanganiriza kuri papa, ndacyari mutoya usimaje gukura. Ndumva nshaka kumenya byinshi kuri papa. Mwana wanjye se, ibintu bya so nanjye iyo mbitekerejeho sinzi. Ihangane ariko nanjye nyine ibyo tubimbwiraho. Rega nawe maje gukora kandi mfite amatsiko yo kumenya papa n'amakuru ye. Ntabwo se ubona hari ikintu ubuze? Buri iyo ukeneye papa wawe. Ariko mami rega mubyeyi ni ikintu gikomeye. Uzi kuba ungana gutya utazi ngo papa wawe n'uyu yabayeho gutya cyangwa se ari hehe. Birambabaza. Se ndabiherahera. Mwana wanjye rero. Karame. Ese wawe nanjye naramubuze. Sinzi iyo ari pe. Naramubuze? Naramubuze. Ese byagenze bite kugira ngo umubure mami? Urumva hari kera niga segonderi. Twari turangije umwaka wa gatandatu. Papa we yanteye ndangije umwaka wa gatandatu. Kuva icyo gihe kugeza na n'ubu ntabwo ndamubona. Njya ntekereza ko na se atabizi. Ntabwo azi ko nakubyaye. Ntabwo azi ko wambyaye, ntabwo azi ko navutse. Yego. Kuko kuva twasezeranaho ndangije umwaka wa gatandatu nabuze nimero ye, ntabwo azi niba yaranteye inda. Nagerageje no kumushakisha ahantu hose naramubuze. Gusa barambwiye ngo yagiye kwiga hanze da. Nose wabuze nimero yiwe? Telefone yari irimo barayikwibye, warayitaye, warayisibye, byagenze bite? Nimero yarazimpaye pe. Ariko nazishyize mu gasakoshi, ngeze mu rugo nshakisha agapapuro ndakabura. Yo. Ihangane mwana wanjye. Mami nta kundi nyine byagenda. Ukomeza kwiyitaho kuko nanjye nakomeje kukwitaho, sibyo? Sha nyine ihangane mwana. Ihangane tunabivuye ibyo ngibyo. Mufite story rero. Wiyemuka. We.